kwera ko ekipe idashobora kujorwa mu itangaza makuru sinza nicyo gihunga kiva ntabwo yakora neza so icyo kintu ntekereza ko muri isezi giye kuza apere sigomba kukivamo pe aperi bayeho muri iki gisanga ihanganye n'itangaza makuru igitangaza makuru itakuyeho mo umuntu ugomba kuyivugira ubwo ni ikibazo ntibarebana neza buryo ufasha abanyamakuru kwizigira batanu ngo bajye bakuvuga neza cyangwa se bavuge bavuguruzi abanyamakuru bavuze bitagenda abanyamakuru basigaye bose ubahatiriza abarbaye against you yego ubahatiriza kuba against you kuburyo sometimes nibyiza ukora bituma tayibwira abafana ibyo uvuga Lorenzo niba iyo ni recommendation ibyo uvuga birahari yanashoje ariko abantu bose bafata system cyangwa se uburyo bw'imiyoborere yabo I don't care ahubwo icyo ugarukaho kijyanye no kongera abatechnicien ni cyiza ni positive recommendation ariko ikindi kitagenze neza mu kipe ya APR n'abanyarwanda abanyamakuru ko izana abanyamakuru ko namenye Patrick burya ngo barimo kumutekerezaho mu kipe ya APR byaba ari byiza kongera umubare w'abantu abatechnicien bazabafasha ariko ikindi kitagenze neza n'uburyo bwa za recruitment zitari kuri levels yego zitari kuri level nizo zaba winga bavugaga ikina nta muhinga kare twa winga babiri bose baguzwe nta numujara ico rero ibeshyu kivuga uvuga ko bavuze ari ku rwego rwiza aguzwe batatu ibyo navugaga aho ari kuri level aba winga batatu ari sene nawo mubare ko no makipe yagiyemo urwego ariho makipe yagiyemo kame murasanga APRFC nta mwanya ifitemo kuko ekipe yisezereye yageze matsinda ariko nayo yisezereye zishize pot ya mbere amakipe manini muri Afrika pot ya mbere nkangara ya mbere les 4 géants harimo ekipe ya ara hiriyo mu gihugu cya Misiri ari na ifite iki gikombe harimo ekipe ya Esperance Sportive de Tunis hakazamo izakina igikombe cy'isi hakazamo na Mamelodi Sundowns aya ni amakipe atatu azakina igikombe cy'isi hakazamo n'ikipe ya Tupisa Mazembe Engrever inyangara ya kabiri irimo CR Belouizdad yo mu gihugu cya Algeria Raja Athletic de Casablanca mu gihugu cya Maroc Young Africans yo mu gihugu cha Tanzania ihagarariye akarere yonyine muri amatsinda champions isezere CBE itinze ibitego 7 mu mikino 2 yego kuna bari amakipe bakomeye basinze bitandatu akazamo na pyramide yo mu gihugu cha Misiri pot ya gatatu irimo Al Hilal yo mu gihugu cha Sudan Republika ya Sudan hakazamo Orlando Pirates yo mu gihugu cha Afrika yepfo Sagrada Esperanza yo mu gihugu cha Angola ndetse n'ikipe ya AS FAR Rabat mu myaka ngira ngo itandatu ishize no mbambere bageze mu matsinda ntabwo baherukagamo hanyuma rero ubwo amakipe yo ni pot ya gatatu pot ya kane harimo MC Alger yo muri Algeria Joliba yo mu gihugu cya Mali Joliba Athletic Club yo mu gihugu cya Mali hakaza Maniema yo mu gihugu cya RDC Joliba ni Mali cyangwa ni Guinea oya niyo muri Joliba ni muri Mali Joliba ase ndetse ni kipe ya Stade d'Abidjan mu gihugu cya Cote d'Ivoire kamemo aya ni amakipe 16 akomeye ku mugabane wa Afrika APRFC imbaraga bisaba kugira ngo bagere mu matsinda Champions League nabivuze bakigaruka kuri politiki y'abanyamahanga njubundi APR nari yahaye imyaka 5 icyo byasabaga ni iki nabavuze ngo APRFC nk'ikipe yari isanzwe ifite abakinnyi b'abanyarwanda benshi atari ku rwego rwiza abanyamahanga izabona muri sezo ya mbere iri irangiye ntabwo azari abakinnyi b'aba elite ku mugabane wa Afrika kuko ntabwo abeza cyane bakwemera kuza muri ekipe idafite ikintu na kimwe yageze mu myaka nk'icumi ishize sibyo ndavuga ngo uwo mwaka wa mbere uzihangano z'abakinnyi b'abanyamahanga bari ku rwego rwa za KCCA amakipe asanzwe sezo ya kabiri uzakomeza kugenda usimbuza uvanamo abakinnyi bari beza ariko batari beza ku rwego ruhambaye cyane rwa Afrika ugenda ubasimbuza kugira ngo APR izagere ahantu ireshya abakinnyi ba mbere beza ku mugabane wa Afurika bizasaba imyaka 5 so ntabwo bisobanuye ko bitashobokaga muri isezo kubera ko umupira w'amaguru hamwe amasiripurize ni umukino wo gutungurana byashobokaga ko APR yatungura piramide ariko stiri bikitwa gutungurana ntabwo ari ikintu wakorera prediction ngo APR izasezera piramide kuko Fiston Kalamayere ntabwo APR ifite yamwafodinga ntabwo yamugura Edayel nta mukinnyi APR ifite ekipe ya piramide yarambagize uyu munsi ni ibintu byumvikana cyane APR iracyari ya kipe iri itera agatambwe ikintu kiri positive kirimo nuko harimo progression kame muri positive ntekereza ko nk'iyo bakina confederations niyo baba hakiri ya foruma yo kumanuka muri confederations ubu bakaba bamanutse muri confederations basezerewe ahangaha bari gushaka iki iyi APR yari ikipe y'amatsinda confederations yatuvugisha ukuri so champions league abo kame haracyari ibintu byinshi byo gufixa kandi bigomba gusaba igihe ari ingenzi twabonye muri iyi buryo bw'imikinire Axel nanabyanditse kuri Twitter uretse ko bendaga kunyirenza ariko ni bisanzwe
hari ubwo buryo bw'imikinire nyine ubona ko busobanura tukabana nyine ku ikipe itoje ukabibona kabona uburyo abakinnyi bagenda ko bahagarara ko bakina hari ibimenyetso byabaye byiza byo gusezeraza mu rugo bakahitsinda itego biri ku busa bavuye inyuma bari batsindiwe muri Tanzania hari gutsinda igitego Kigali nubwo ikipe yitsinze ariko nuko bari bayisutse bagejeje yo igitego cya APR Football Club hari igitego gutsindira igitego hanze yego mu gihugu cya Misiri ukabanza aho barutse gutsindirwa bitandatu gutsindirwa bitandatu mukabanza y'igitego ibyo byose ni ibimenyetso byiza byuko hari ibintu bihari byo kuba hakaba na levels z'abakinnyi hari abakinnyi muri APR Football Club bavuga ngo aba bari kuri level nziza aba bara graduatinze abo ba Pavel Nzira bavuga ngo aba bakina amadusino mwataka mwiza burya n'abadefenseri bacu n'abadefenseri beza b'abanyarwanda bona ari kuri level nziza bakavuga ngo aba bakinnyi bara graduatinze so ikibura mu ikipe APR Football Club ni ugushaka uburyo bagenda bakora fixing fixation kongeramo abandi bakinnyi ariko urugero ikipe ya APR mubona muri shampiyona amakipe naze aberereke Yemuri kije kuri level bakinagaho ufashe ubwo uko bakinye kuraza uko bakinye kuri pyramide imikinire bari time bariho muri champions league ukayimanura ijana ku ijana ukayitereka muri champions nakipashya compete ariko nta motivation ntingana motivation ntingana ariko wibuke speech icyo APR Football Club ubuyobozi buri uza kubwira abakinye niki baravuga ati iyi ni ikipe yasohotse kuko yatwaye igikombe cya champion kugira ngo tsongere champions league muri APR gutwa champion ni itegeko utwara champion muri APR ni itegeko riranditse Lorenzo ni itegeko urarisinyira umutoza asinyira gutwara igikombe cya champion kandi abakinnyi speech bagomba kubwirwa muje twabaguze kugira ngo mudufashe kujya mu kinyi Afrika nibikunze mudusubize yatse muri champion yewe recommendation ntabwo nca guha APR njye nago na champion bagomba kwitwara kuko nibwo bagomba gusubira muri champions league binyura muri champion bagomba gutwara champion nigoma kuba intego niyo business wungu bigezweho donc bashora bagomba gutekereza aka kanya ariko reka tuvuge abatwaye igikombe cya champion abasubiye muri champions league niki kintu cyatuma sezo donc urabona gatambwe bateye nibura bagaragaje ko bahangana na pyramide peut-être iyo batombara neza bagatombara wenda nk'iyo joliba nubwo tutari wenda muri zone imwe ariko dizon nk'iyo joliba byashobokaga ko wenda byanasaba extra time sibyo ku mwaka wa gatatu bari kuri politiki y'abanyamahanga niki kintu kigomba gutuma APR none shura gutekereza ngo uwaza wese twajya mu matsinda APR igomba kwitwara gute cyo ni ikintu gikomeye niba twari igikombe bazitwara gute tekereza ko ari ibintu byinshi bigomba gukosoka muri ekipe ya APR kwizigi reka tubwiza abanyarwanda kuri n'abakunzi b'umupira muri rusange APR ni ikipe irimo umwuka mubi completely APR nabwo ifite support yose ikeneye yakaba yibona mu bafana no muri fan base yayo kubera ko APR muri sezo muri umwaka no kuva umwaka ushize yabayemo ibintu byinshi cyane haravugwamo ibintu byinshi haranuka mu runtu ntekereza ko ubuyobozi bw'ikipe ya APR n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda bakwiye kureho bagafixa ikintu cya mbere cya navuga cyateje umwiryane muri ekipe ya APR FC yafunguye imiryango cyane irayirangaza ntabwo bigaragara neza ikipe abantu b'abatekinisiye badufasha dizon na direct technique badufasha gushaka abakinnyi beza kurusha abandi no gushaka abatoza beza kurusha abandi ninde ariko ni ibintu navuga biri upside down nko kwambara umupira ucuritse gutekereza ko ikintu kigomba guhesha ubuyobozi bwa PFC security muri opposition ari ku gatheringa cyangwa se kwegeranya abanyamakuru b'imikino kugira ngo
iteka ryose uzatanga commentaire idasingiza APRFC azatakwe uzavuga kwa APR yaguze umukino udashoboye azatakwe that an fact yego ntabwo APR nari mwigize baho mateka yayo irimo abanyamakuru benshi abayikorera PR nk'uyu munsi nubwo ngo ubu ngumo nasega ajya kuvuga ikintu kitagenda muri APR akakivuga afite ubwoba kuberako uraza kuvugwa nabi mu bitangaza makuru byinshi uraza gufatwa nk'umwanzi uraza audio ziraza kugenda ziraza gutemberezwa moyo z'iki APRFC ahubwo rekansoze ni ikintu kingenze APR urabona nk'ubu ngubu ntabwo ifite ntabwo ifite ubuyobozi bwuzuye kuberako yavuyemo abantu benshi yavuyemo vice chairman yagiye muri equipe ya Simba yakaba iri gutekereza kuri structure y'imiyoborere ituma mu buyobozi bwa APRFC azamo aba tekinisi bashaka kudiringa n'abatoza no gushaka abakinyi. Ngo ndavuga ugero nka cyo ni recommendation ikomeye. Kurusha uko APR yatekereza ngo sezigiye gutangira tujye kwinjira muri transfer window reka dushaka uburyo tuzatakla itangaza amakuru kabari muri faveli yacu.